tubaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Tunasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane nawe. Salamu ya Bwana wetu iwe pamoja na wewe. Tunezerewe. Tunafurahi. Nta kintu kinejeje nko guteranira imbere y'Imana. Hakuna kitu chenye kufurahisha kama kukusanyikia mbele ya Mungu. Guteranira imbere ya Kadafi. Ni zaidi ya kukusanyikia mbele ya Kadafi. Bisumba guteranira imbere ya Biden. Ni zaidi ya kusanyikia mbele ya Biden. Bisumba guteranira mu baperezida bakomeye. Zaidi ya kusanyikia mbele ya marais. Abaperezida bakoresha inama ibimuga bigataha anari ibimuga. Maana marais anafanya mkusanyiko lakini wengine wanakusudia akoresha inama ibimuga birasimbagurika. Niwete binarukaruka. Iyo hari umuntu ushafite uburwayi, kama kuna mtu anajikuta akiwa na ugonjwa nangwa kaza yihe bibazo wala akikuja alikukata tamaa, bakamuzanira mabiru none wanamulita mabiru, wanamuongezea ingine jioni na ingine kesho, pia hana kazi, yaje imbere y'Imana, kama anakuja mbele yose akabirangura imbere y'Imana, mukitera ngo bamuhereza akazi. Imana ni hamwe cyubahiro. Mama muhonge nayo. Hakuna Mungu anayepigana naye. Ataishi naye. Atatumikia mahoro. Nitakapira mahoro. Abo ni bapfa bazazuka. Abo ni bapfa bazazuka. Biri kuvuga ngo n'abantu intare zariye zikabarira muri paka, abandi bona zikabamukomera, amasaha agazagera bazabahamagara bazikaba. Imana ishobora byose yabahaye ubuzima bamanukana mu mazi, yabaha ubuzima bamanukana muri paka. Igihe kizagera bazongera babeho. Imana nishimwe, ihabwe icyubahiro n'iteka ryose. Turagenda buhoro, tutatembea pole pole ngo tutabakereza. kusudi tusiwacheleweshe. Ejo bundi twumvisha amagambo meza. Juzi tulisikia maneno matamu hamwe n'umugaragu w'Imana pamoja na mtumishi wa Mungu kutoka Arizona, bari kutubwira akituambia eti nitugane tukiwa tayari kabisa, bega ngo nituze dukizwe, njoni tuje tuokolewe, tutoke kwa njia zetu mbaya, tugane mu nzira igana Isiyoni, tuendelee kwa njia kuelekea Sayuni. Ariko twari twumvise amagambo avuga ngo, lakini usiku wake tuliwahi kusikia maneno yakisema mu gihe cyawe kuwa haki kwa wakati wako. Shimira Imana ukuntu izi kubigaba, shukuru Mungu pia na bigawa, ikabigabira Abrahamu, ikabigabira Dawidi, ikabigabira Enoki, ikibuka ko nanjye ndi muri porogaramu. Yesu nahimbazwe none n'iteka ryose. Twarumvishije ngo tulisikia kwamba kuva kuri Adamu, kutoka kwa Adamu, kuva kuri Adamu, kutoka kwa Adamu kugeza kuri Enoki, kufika kwa Enoki ni miaka 1000. Ugakomeza rero ukaendelea ukabugeze kuri Abrahamu, unafika kwenye Ibrahimu. Iyo ni minsi ngahera, ile ni siku ngapi? Mujye mubara bazi kuba. Wewe unahesabu wale wenye kutoka kuri Adamu, kutoka kwa Adamu ukagera kuri Enoki, unafika kwa Enoki ni miaka 1000. miaka 1000. Kandi miaka 1000 miaka 1000 mbele ya Mungu. Wose umunsi wa mbere, siku ya kwanza birakomeje rero, tukaendelea Adamu, Enoki, Abrahamu, Ibrahimu, iminsi 2, siku 2, ibihumbi 2000. 2000. Ibaye iminsi ngahe? Kwa siku ngapi? Siku 2. Bari kwibaraho. Wale wajuma kuna hesabu ile siku. Ibaye iminsi 2. Kwa siku 2. Kuva kuri Abrahamu, kutoka kwa Ibrahimu, ukamanuka ukagera kuri Dawidi, ni umunsi wa gatatu. siku ya 3. Kuva kuri Dawidi, kutoka kwa Dawidi kugera kuri Kristo, kwa Kristo, ni umunsi wa kangahe? ni siku ya ngapi? Kuva kuri Kristo kugera kuri Moyenaje, ni umunsi kuva kuri Moyenaje kugeza none ni iminsi 6. Ibihumbi 6 birarangiye, 6,000 zinaisha. tugiye kwinjira mu Sabato. Tunataka kuingia katika Sabato. Uwo munsi ile siku tuzagira umurimo wose uzakoraho. Uwo munsi ntabwo muzapfiriza, uwo munsi ntabwo muzajya gucuruza, azaba ari fete yacu na Kristo. Niyo mpamvu nongera kubwira abakize ngo
sabato ni kupumzika. Amen. Amina. Esa magambo ni amina. Ile maneno ni amina. Noneho muri ya minsi Sasa ndani ya ile siku Imana itugeneye ibihe by'imbabazi. Wakati wa neema. Nacumura akiasi zamubabarira. Utamusamehe. Nagwa akianguka zamuhagurutsa. Ariko kwa Mose mumutera amabuye. Shima Imana mpaye imbabazi. Haleluya. Nawe umunyabyaha. Nawe mubi. Imbabazi z'Imana zituma tudashira. Babe basanze umukecuru ariko kwitoragurira wakakuta mkongwe kanarogota kuni musiri saba siku ya sabato. Wewe mukecuru, wewe mkongwe, nani kukwambia kurogota kuni mshira haramu mtera mama mweke pale mpige mawe basi tutakwenda. Nibangaye ni umuntu wano muhanga washobora kwiruka kukanyuma kukimbia kwenye huwa akiruka anakimbia akakamata biruka bakunuma walikuwa wanakimbia kwenye huwa bakiruka kuntumbura kwenye mjiwa bakaza kama bakakica akandi bagakarekura bisobanuye ngo kano karakize akaganga karapfuye nanjye nshimiye igitanda kizima nshimiye Yesu ko yapfuye nanjye nkaba ndiho. Bashakaga n'intama walikuwa wanatafuta kondoo yo kwanza wanjye nta nimbe baruta kwangu sina panda ndio ntama Yesu ni ntama y'Imana yahinduye ibihe by'amategeko ibihe by'umutima uhana izanyuma abantu bashyira ukwabo amategeko bashyira ukwabo n'imbabazi hari n'umugabane hari n'abafurere hari n'abasere bubaha Imana barindiriye mu bihe by'imbabazi. Yesu nashimwe yarakoze kumpa imbabazi ariko sasa kubera iki imbabazi sababu gani rehema kandi nagize ngo turaganira ku mbabazi no kuko warabihe ntabwo nta kintu gico nakoraga ni ukuvuga ngo imbabazi zihwanye sawasawa n'inyundo kama hama ugafata ikibindi unakashika mtungi ukabishyira imbere y'umusere unaiweka mbele ya dada ukazana ihama aleta nyundo icyo kibindi cyasigaye ile mtungi tabaki. Ibyaha rero bimeze nk'ibindi kama mtungi naho ijambo ry'Imana naho imbabazi naho amaraso gahwanye n'ihama kama nyundo. Shima Imana ko Imana bishanjaguye aliponda ponda kandi bano bose bateranye hano bongera babwira ngo muzajyayo kubera ntabwo waza kwicara hano uzawuhira ubusa hahirwa bumva bakumva amagambo y'Imana ariko kuko turi kwihuta lakini sababu tunaharakisha izo mbabazi nazo zile rehema zigabwe karindwi zinagawiwa mara 7. none turi ku gihe cya karindwi. Sawa, leo tuko wakati wa 7. Ndabaza abateranye nauliza wanaokusanyika kuna kizazi cha 8. hari undi muhanuzi witwa Branham uzasimbura Branham kuna mwingine ambayo atabadilisha Branham ko Matayo 24 hari kumushyira gukiranuka tumishi anao kwa haki akaba yamaze kwisinzirira sasa leo alishasinzia. Eske ntabwo biri kubatera ubwoba kweli haiwaletee woga? nongera mbabwire niongeze kuambia Frère Frank yasezeye yavuze ndugu Frank amesema hivi l'état de jouer est terminé. Wakati imekwisha. Igihe cyo gukina wakati wa mchezo imekwisha. Igihe cyo gukina cyarangiye. Wakati wa mchezo igihe cyo gukina mu message cyane. Wakati wa kucheza na ujumbe imekwisha. Mu gisomo cya Nyogosenge kama ulija kisomo cha binamu wako nabo wenda bene wabo labda ariko igihe cyo gukina cyarangiye. Wakati wa mchezo wakati umevuka igihe byarangiye wakati umekwisha. Sasa wabisoma jaji sio ulisomea ile siku nous remarquons que sur la terre tout est changé. Les mariages nukuvuga ngo kusema kwamba ibintu byose byarahindutse. Vitu vyote
vilisha badilika. Umugore ashaka yava muri iyi nzu Mwanamke anaweza toka ndani akajya gushaka mwayino. anaenda ku Umugore ashaka yajya ku polisi, anaenda kwenda polisi. umugabo akamwirukana akabwera ngo umugabo ashaka yakwanga umugore akaba mayibobo, bitewe nuko muri mariage naho byarazana. Dans la famille, ndani ya jamaa, dans la société, ne sont plus qu'il était autrefois. Biracyameze nk'uko byari bimeze. kama mbele basi. Abagore basaziraga mu mazu, Wanawake walikuwa wanazekea ndani ya manyumba. n'abasaza bagasaza, Wazee wanao wanazekea naho bamukubura yamaze kuzana kamanyari hano. wanaanza kuona mumujo. Uzi ko washaje, Unajua kama ulishazeeka wewe. ubona ureba ko washaje, Wewe haujione kama ulishazeeka. akaba agiye kuzanira agakuru Aenda kuleta wawe unakabavuye kuri toki. wewe unatoka No muri mariage naho ndani ya mariage naye. ntabwo bikimeze nka Mtu mbere. amedali kama mbele. Amagambo mu kuyumva. Maneno haya mnasikia basi. L'échauffement de la planète. Ubushyuhe et les changements climatiques ont atteint une mesure inquiétante. Les catastrophes naturelles deviennent toujours plus nombreuses et plus violentes. Les troubles dans le monde entier entraînent les gens à craindre pour leur avenir. Par tous les points chauds se multiplient. Particulièrement au Proche et au Moyen-Orient. Le monde entier est en ébullition et des millions sont en fuite. Iri mu kaga, amamiliyoni n'amamiliyoni barahunze. Les gouvernements cherchent des solutions, mais ils sont visiblement dépassés. Amagavumenti gari guterana ngarwo turabigenza gute? Reka dutanga amafaranga kuri Sama. Sama. Kera mwana Samara. Zamani kulikuwa mambo ya majumba. Ibintu muno byamaze kugeza n'igihe ibintu bitakiri mu mwanya wabo. Yesu yaravuze ati nimubona ibyo muzararamwe. Hari hasigaye ikimenyetso kimwe cyanditswe muri Matayo 24 ibice 14 hari kuvuga ngo ubutumwa bw'ubwami bw'Imana buzabwirwa amahanga yose, nibarangiza intego zizahitiza. Frere Frank yasezeye agende mu bihugu 120. None wambara ngo harandi hantu yasezeye. Kuna mahali hata ubutumwa bwageze ku isi hose, nahange nawe kwitegura murangara birakureba. Imana ishimwe mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome ibyanditswe byera. Wacha dusome maandiko. Itangira ibice 16. Mwanzo 16 umurongo wa 4 kugeza kwa 8. hadi 7 hadi 8. Itangira 16. Mwanzo sura 16 umurongo wa 4 kugeza kwa 8. Nanjye ndaza gusoma. Nami nitaongeza kusoma Abafilipi. Wafilipi. Ibice Wafilipi ibice 3 sura 3 umurongo wa 4 kugeza ku 14. Tutaanzia 7 hadi 14. Mwene data wabonye igitabo kitangira ibice 16 umurongo wa 7. Aliyepata sura 16 sheria ya 7 hadi 8. Atusomee tu. Atusomee tusikie. Malaika w'Uwiteka amubonekera mu butayu ari hafi y'isoko yo mu nzira ijya ishuri. Aramubaza ati Agari muja wa Sarayi urava he ukajya he? Aramusubiza ati munze mabuja Sarayi. Amen. Subiramo. Amina rudia nami. Malaika w'Uwiteka amubonekera mu butayu ari hafi y'isoko yo mu nzira ijya ishuri. Aramubaza ati Agari muja wa Sarayi urava he ukajya he?
aramusubiza ati nkunze babuja. Sarayi. Amen. Amen. Abafilipi ibice bitatu Wafilipi sura 3 umurongo wa karindwi shairi ya 7 kuza ku 14 hadi 14. muramuce. Mtakuwa mkiketi. Nyamara ibyari ndamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero nibwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ndi muri we, ndafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa na kwa kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo mumenye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kujya shushanya no gupfa kwe, ngo hari ngere ku muzuko w'abapfuye. Suko maze guhabwa cyangwa ngo 12. Suko maze guhabwa Kama nimekwisha kupewa cyangwa ngo mbe maze gutunganya rwose, wala nimekwisha kutengeneza, ahubwo ndakurikira nafuata kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yafatiye. nipate kushika kile Kristo aliniandalia. Bene data, Wandugu, sinibwira yuko maze kugifata, ambie kwamba nimekwisha ariko kujishika. kimwe cyo Bali kimoja tu, nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Ndamaranira kugera aho ntunganirizwa muhawe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu ndani ya Yesu Kristo wavuye mu ijuru. ambaye toka mbinguni. Amen. Mwami wacu Yesu Kristo, ibyanditswe byera birasomye. Maandiko matakatifu Tuvanire yanasema mu mutsima uri mugoroba, mkate wa jioni abateranye ubahereze umugisha. wape baraka. Aya magambo arasomwe ariko yanditswe tudahari. Tuvanire mu mutsima kugira ngo dushobore guhaga, tubone uko twashobora gutera intambwe n'izina rya Yesu Kristo. Bene data bagucumuyeho bakaba batashobora kukwegera abandi, ongera ubwa kenshi ubababarire. Bashiki banjye bacumuye begereze amaraso kugira ngo uyu mugoroba tube umugoroba w'imigisha. Karibu Mwuka Wera, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Somye amagambo y'Imana. Tunasoma maneno ya Mungu. Ni igihe Aburahamu Ni wakati Ibrahimu yari amaze kugeza mu myaka 85, alikuwa amefika miaka 85. hanyuma abwira umugore we, aramubwira ati Baadaye mkewe akamwambia eti, undi kubona ushaje mbona unakuwa mkongwe? kandi tukaba dufite umujakazi hano, Mjakazi hapa wamufata ukamugira inshoreke, pate kuwa hanyuma tukareba niba wenda azatubyarira umwana. ataweza kuzaa mtoto. Aburahamu rero ashimira iyo nama. Akamshukuru Mungu. Amaze kuyishima, Kisha mshukuru. Bibiri kuvuga ngo Biblia anasema eti nuko Hagari Hagari amaze kubyara uwo mwana alipomaliza zaa mtoto bisuzuguza ikazalaulisha umugore wa Aburahamu ikazalaulisha mkewe Sara imbere ya Aburahamu, mbele ya Ibrahimu, bituma amugwa nabi. ikaacha anamshukuru. Fasha urugendo rero yirukanse, Anashika safari na ahunze ibibazo. anakimbia swala. Nk'abafurere mwe Wandugu namwe nk'abasere mwe, nani wa dada ibyahoze wenda byongera kubaho. iliyokuwa zamani Ukazajya ngo nageze mu bibazo ngo birangije, ngo noneho nabuze iyo mpungire. Hariho abantu babigezemo no kuna kugusubiza. watu walifika ndani Ntukazabwire ngo mbese Imana itega itari gusubiza. Mbona Mungu nayo muomba mbona hajibu? Imana isubizaga igihe. Mungu anajibu kwa wakati wake. Ntabwo Imana wayata gusubiza ngo nsubiza, Kaza jibu. nuko wavuga indimi Hata useme maruga. nziza bamarayika. Hata za malaika. Subiza ntabwo ndiko ndabona usangaga mu masepate. Ndani ndani wa sepa. Subiza Jibu. ntabwo Imana bayihamagaza gusubiza no gusubiza. Waweze kukaza kujibu. Imana barayihendahenda. Imana ni umwami. Imana niyo gupfukamirwa. Imana niyo kwambazwa. Nyabuna mama kweli ubwo usanze yote n'abana 30 wamyabarira kabisa. Ongera unyemere kandi nongere mvuge usanga 20 nabasante nongere mvuge kanongere mvuge none se niba 10 umwami akamurakara nambabarire nongere mvuge ibintu
barihangana ariko ntibasebanya ntibavugana kubera bazi ko Imana isubiriza ku gihe. Mungu anachuka wakati wake. Igihe rero bari guhunga Wakati alikimbia abahuye na marayika akakutana na malaika. Behaga urava ukajya he nawe avuga ati nkunze mabuja Inakimbia urugendo rwiza. None se urava sasa ukajya natoka n'uyu mugoroba jioni ya ugiye leo. kubaganiriza muri kuvuga ngo Nataka kuongelesha mbese ko ibihe birangiye bado wakati na urava pesa. he ukajya he Unatoka wapi unaenda wapi? ko ibihe birangiye Mbona wakati umekwisha? umwuka wera nawe uramusubiza. Roho Mtakatifu akamjia. Ndabajijwe nawe urabajijwe Nauliza ko ibihe birangiye urava he ukajya he unatoka wapi unaenda wapi? amasaha bageze Saa zinakimbia. none murasubiza Naye nta mtajibu. munota adasubije Hakuna muda kubera niba ari ikibazo kama ni ni ngombwa ngo nawe ugisubize. lazima nao upate kujibu. bene data bakuru Ndugu wapendwa, hajya mwasomye amagambo unawahi kusoma ari mu gitabo cy'ibyahishuwe ndani ya ibice Ufunuo 8 mirongo sura 1 nane ushairi wa kwanza hari kuvuga ngo anasema hivi, nuko umwana w'intama amenye ikimenyetso cya karindwi alipovunja mu ijuru habayo ituze kukakuwa tulivu igice cy'isaha wakati wa saa moja. kubera ikituze igice Sababu cy'isaha ya utulivu wa saa moja, imbabazi neema zihindutse urubanza. zinarudia hukumu. nta gusenga Kuna kuomba, nta guterana hakuna kusanyika, nta kugira gute hakuna kufanya byarangiye. yote imekwisha. nongere mbabwire ngo Niongeze kuambia ko ibihe birangiye Mbona wakati imekwisha? urava he ukajya he Unatoka wapi unaenda wapi? murasubiza namwe Nanyi mtajibu. n'uyu mugoroba muraza gusubiza. Jana jioni ya leo niyo magambo turaza kuganira. Imana ibahereze umugisha Mungu awape baraka mu izina rya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. bene data bakundwa Ndugu wapendwa, twatangiye urugendo tumeanza safari. ni Tumeanza safari. bangahe abagenzi ni bangahe Wasafiri ni mwese muri abagenzi none ndaganira n'abagenzi utari umugenzi ntabwo arabyumva ariko umugenzi araza kubyumva. Usafiri atabisikia. turava mu isi tujya mu ijuru Tunatoka duniani turava mu ntege nke tujya mu mbaraga ndani ya mazoezi. turava aho bahamba tujya aho badahamba. Haleluya. turava aho bapfusha tugana aho badapfusha. turava hano mu isi Tunatoka ndani ya turi ulimwengu. kugana i Kanani we Tunaenda Kanani. turi kuva hano aho barwara tugana aho batazarwara. mwene data mushiki wanjye urava hehe ukajya hehe. Unatoka wapi unaenda wapi? umukristo Ukristo ntabwo ari isoko. sio soko, umukristo ntabwo ari akavuyo. sio kavuyo. umukristo ntabwo ari kwanga abantu bene bacu. Frere Frank yavuze ngo Frank alisema amasaha arageze kugira ngo buri muntu atazagira ahantu hihuta yibonanire n'Imana ye bivuganire bajya inama. Kanyeri we warampamagaye va mu Gaturika va mu Maneo va mu Badive va mu Moko va mu Mabanda va mu Basigi va mu Bagesera za hano none kiza umutima wanjye amasaha bageze niba ntari n'Imana ye kubera kugendera mu gikombe uzasigara abandi bazagenda. uze kuza guterana ugaherekeza abandi bakobwa ugaherekeza abandi babyeyi ugaherekeza abandi bagabo ugaherekeza abandi bakozi kandi udakikijwe abandi bazagenda weho uzasigara. ndagira inama abateranye ibihe byarangiye urava he ukajya hehe. urava ukajya hehe. bene data mushiki wanjye iyo umuntu ashaka gufata kumenya ko tugenda. wakati mtu ajue kama iko natembea. amen. Amina. muri gukurikirana iyo umuntu ashaka kumenya ko tugenda ubwa mbere yinjira mu modoka Kwanza ndio ndani ya gari. cyangwa reka mbere ku maguru. Wacha ni wewe imodoka muzibonye gari mnaziona hapa. ntabwo ahebe ku maguru. Ukiangia kwenye reka mbere ku maguru wacha cyangwa ni mu misozi iwawe. unaenda kumilima. haleluya. reka njye mu misozi y'ibyumba ikubite mu misozi y'ibyumba ikubite mu Rwanda. frere mushiki wanjye muri Kristo iyo ugiye i Kigali uva i Gisenyi ukagera mu Ruhengeri wava Ruhengeri ukagera i Kigali. noneho iyo uri mu modoka waba uri ku maguru utera intambwe ugatera iyindi. reka nongere mbabwire kano kameza kari hano utera intambwe kano kari kujya imbere kari gusigara kari gusigara kugira ngo umenye ko uri kugenda hari ibintu bigomba gusigara. hari ibintu bigomba gusigara naho
mbere ntabwo kugenda ahubwo warahagaze umugenzi nyakuri atera intambwe ubuzima bugasigara umugenzi nyakuri atera intambwe ubuzima bugasigara haleluya niba yaraje akaza ari umunyeshyari haleluya akaza ari umunyeshyari yateye intambwe ishyari riragenda niba yaraje ari umunyamazimwe urabizi murabona hodi murabona kutubyukije muri ijoro unatuamsha usiku narinje kugira ngo kusudi ndaje kunihisha wakuya kunilipisha renti lenti ya mtu sasa nakosa dola 200 yabaye no kuzivanamo kama karibu itoshe mbonone sasa wamusema ule dada unamwona je none hivyao nazima ni ndio kutumia kuja kupeleza wakafanya nawe kagenda abari imana tugomba kugenda ariko kucishijwe amazimwe yakakuvamo nabonye umufurere runaka hagarara umukobwa nanone n'umugore runaka yewe ibyo waragiye ntamenya shingwa pepo guhagarara n'umusore nta cyaha kibirimo kandi kuvugana nawe nta cyaha kibirimo ahubwo uri intumwa ya satani ndabwira rero ngo turi mu rugendo turakataje tukagira tumbani wacu ariko bamazimwe babasigaye hakiri kare imana igambiriye kweza itorero ryayo haleluya ese mwanyemere imana umugisha urugendo rw'amaguru safari ya miguu tera intambwe piga hatua watera intambwe unapopiga hatua ibindi bigasigara ingia ina mambo yose ari mu modoka kama sheri iko ndani ya gari avuye akitoka Kentucky agiye za ahandi amasitati mayasi masteti na iyo agiye Ohio kama na Ohio hari binasiga unarita na watu hari exit kuna maexit yino exit igomba gusigara yino exit igomba gusigara yino exit igomba gusigara hari exit agambiriye kugeraho irangiza muri Ohio haleluya iyo umuntu avuye hano akaba agiye Chicago hamenya afashe imodoka hamenya ngo aragiye aragera nagera mu nzira aribaza ubusana bwo kure exit y'ijoro sigaje amayeri bitabane abafite yaje muhumure urugendo rurakomeze rushigaje gatoya tukagera aho badahanze muhumure rushigaje gatoya tukagera aho badafashe haza kwirunda ku munwa mufata ku matama rushigaje gatoya hanyuma baroye izahaba haguruka kuzahaba imyenda izahaba ntabibazo bizahaba umwami wawe yitwa rukundo abatarugira bose barasigaye amen iyo umuntu kama mtu wale wanyuma mnasikia bari kubyumva mnasikia nyinyi imana bahugisha Mungu awabariki wizima mbese kwa jina la urugendo safari kumenya ko kugenda kwa kwamba mnatembea ugomba kumanza wasi kuna vitu tunapaswa kuacha rero n'ibiramuka bitameze tu kama haiko vile ntabwo uzashobora gutera intambwe utapiga ntabwo wezekana hauwezekani nubwo wagira hatufanye nini amasaga azabaga ageze sasa timu kugira ngo uwiteke imana Bwana Mungu agufate akaboko apate kushika agukomeze mu mkono nzira apate kushika mu izina rya kwa Yesu jina la Yesu Kristo dusomere Matayo soma kitabu cha Mathayo bari kuvuga tusikie bila inasema Matayo 19:27 soma twumvuka ari kuvuga soma tusikie bila panasema vuba vuba ariko upesi kabisa 19:27 Matayo 19:17 rekeraho frere acha hapo ndugu maze Petero bazayafashe akauliza
twasize byose. Tuliacha mambo yote. Basize iki? Waliacha nini? Basize abagore. Waliacha wanawake. Basize iki? Basize incundura. Basize iki? Basize amasamaki. Waliacha samaki. None bakurikiye umugabo Walifuata utagira mwanamke. n'inyanja. Yenye hana bahari. Ko twasize byose. Wale tuliacha Haja kweli yote. tuzahembwa. Kweli tutalipa nini? Frere, Ndugu. frere. Ndugu. Soma Zaburi twumve. Soma Zaburi tusikie. 141. 144. Hari kuvuga ngo iki? Unasema nini? 141 kuvuga ngo iki? 111. Vuba vuba mujye urabona mbere hasomye. Atakayesoma apata Kwera mbele. tusihuta cyane ushaka kubakereza. 141. 141. Shairi ya 3. Muri nawe dushakire. Na mwingine Imigani 10. Mezali 19. 21. Soma neza frere. Soma Buhoro. pole pole. Uwiteka ashyira umurinzi. Bwana Mungu akaweka mulinzi. Shyira umurinzi imbere y'akamakanya. Yakakina changu. Ni bangahe bakeneye umurinzi? Haleluya. Ni bangahe bakeneye umurinzi? Wakamakanye. Vuga gukiranuka. Vuga abantu umugisha. Vuga abantu amahoro. Apana kuzimaguzwa. Fanya masengenyo. Umurinzi. Mulinzi. Rimwe na rimwe. Mara moja. Mujya mushanga Natafuta abakaka security watu wa bahagaze ku muryango. wasimama kwenye mlango. Aba rero ni abahano ku isi bari kurinda wongera kwinjira. Usudi asiingia Ikindi adui. cya kabiri, Kingine ya pili. namwe mufite imifurira. Hapa sikumta Imifuri si mubifite. kuna makufuri. Iyo ugikashe ngo pa Kama na kifungo. umusizi umurinzi ku nzu yawe. Mulinzi kunyumba yako. Ariko ibigango ibyahano. Lakini ni hapa. Ariko ibyanditswe ngo mwana we fata umurinzi umushyire ku kamakanya. Aramukeneye aramukeneye. Haleluya. Amagambo yawe ajyana makeya cyane. Machache. Warangije frere? Wawe uri mu 10 yasomye? Wale wakumbi asoma. Imigani 10:19. Mezali 10. Nasoma tumbe. Nasoma tusikie. Yo, yicariye frere. Kandi uya. Amagambo menshi ntabwo azava mu cyumba. Kosa klasi. Haleluya. Ni bangahe bakeneye umurinzi? Ni bangahe bakeneye kuvuga amatwi? Mazimana Mungu ikaguhereza umurinzi. anatukupa mulinzi kwako. Mbega amagambo meza. Maneno matamu sana. Babaza Yesu we. Wakauliza Yesu eti, Harya sasa we we umwami wa Yuda wewe mfalme wa Yunani? yamanje kwicecekera ubwa mbere. Alianza kunyamaza. Mara pili si mnajua lakini barakubitaga walimpiga agaceceka. akanyamaza. Mzee huyu wakubita urushyi waceceka. Leo mtu anafyatura kofi unaanza kunyamaza. Gerard huyu wakubita urushyi Piga waceceka. kofi unaanza kunyamaza. Amen. Ni ukuvuga ngo Yesu Sema Yesu Kristo ni Imana ishobora ni byose. Mungu mwenyewe. Yarakubiswe Yeye araceceka. alipigwa Nawe akanyamaza. bakuvuze gakeya. Akitaka kidogo. Bavuze we. Rero bazanye muri Amerika bavuga y'abakoze kuri Yesu bavuga. Ahubwo yagaze yushyira umurinzi ku kamakanye kugira ngo amagambo yanjye ajye aba makeya. Naho ubundi bene data turi mu rugendo. Ese ibihe birangiye urava hehe ukajya hehe? Imisozi muzaba igukurikiye ukabona iri imbere uzima niba ntabwo uri kugenda ahubwo warasigaye. Umugeni nyakuri asiga agasozi agasingira kandi aba mu ntege agasingira imbaraga, aba mu byaha agasingira umwuka wera, aba mu bibi agasingira ibyiza, aba mu mahane akabana n'abasera amahoro, akabana n'abafera amahoro, bakamutangira ubuhamya bati runaka Imana yaramwimye. Ababyifuje ababikeneye Imana ibahereza. Bene data bakuru, ndugu wapendwa, Elisa yafashe urugendo. Elisa alishika safari, Ariko lakini yafashe urugendo ari gukora iki? alishika safari Yafashe urugendo ari kuhigisha ibibazo. akilisha Reka nongere mbwira abateranye ibyo ni masala bigenda. ile machozi alitembea nayo. Izo mashini yo guhigisha agenda nazo byose yabitaye akagenda yote aliacha kaenda agakurikira Eliya. akafuata Elia Abaramubwira ati akamwambia none sasa
ko tuvuye hano Gilgal wasigarira hano Beteli hapa Beteli. na watu waya Wengine wanasema hapana. hapo nasigara hano Siwezi Beteli. kubakia Beteli. Amen. Amina. Bakomeza urugendo Walishika safari. baba bageze i Beteli. Wakaendelea. None Sasa wakwisigarira hano hapa ko tugiye hari Yeriko mbona tunaenda Yeriko? undi n'abatoya niba hari Yeriko nanjye turajyana Tutaenda pamoja. abantu bazajya mu ijuru Watu wataenda. iyo abakozi babwirije mesaje aho ngaho irabimura. Hapa ndio hamisa. Haleluya. Ntabwo ndakuba mu byimbo nawe utavuye mu byimbo Kama utoke basi hapo. basuta amazi ku bantu Wanaweka maji juu ya bata. nanga basuka ku mabantu Wanajua gani ya bata. kamanuka Suka. bajya kuvira mesaje Wanakuambia ujumbe. ukabona abandi bose babonaga muri Kongo Unakuwa kama wale tuliona Kongo. mari Ma. ijambo ryakugeraho Na mari nakufikia ma. ariko uyu munsi ryari jambo iryo jambo ryamubwiye Nikwambia kabisa ariko rero ukuntu ngo leo ukiona wa musere witwa anaitwaye Mama Keza ni parole ya mukobwa Palole ilimpiga ntabwo yakorogoshe Mama Keza ahubwo niwe yakorogoshe mutanga gufata ijambo mu bureza abandi iri jambo ni iryanjye n'iryo kugeza n'izongera no kugeza nongera mbwira rero nta kwemera gusigara hakuna kubali kubakia kwemera gusigara kubali kubakia bagera Yeriko wakafika Yeriko barahiyo hano sasa hapa bakusubirira hapo unaweza kubakia yamugeragezaga ariko bakafite inyota ariko bakabikeneye bakiri mu ijuru niyo barikeneye wale wanaohitaji ijuru nijya barikeneye wale wanaohitaji kagusha ko wajya kunywera n'inzoga kwenda kunywa pombe ntibitarikeneye kama huna imana izashaka abantu abakurikira barahari nayo bazashaka wakwinjirira mu mabanki ukajya gufatanya n'abandi bambaye ibirahuri ariko ijuru ari imana amenye abana amaraso bakabazanajyayo nongera mbwira yango wemere gusigara kubali kubakia imana izahera inyota yawe umwete wawe umwete ubifitemo imana izahera nawe imana niba mutabihagaze izajya ibihereza abandi babikeneye haleluya reka nkubaze acha nikuulize izahabu y'igicupuri dhahabu yenye iko safi niyo bagendaga bagize ngo ndio wanaenda wakiificha babona bapfuye wanaweza kulifunga wabona bapfuye wanaweza kuwa wamelifunga bakagenda wanaificha ariko izahabu nziza lakini dhahabu safi bino nawe witwikira njoni nawe kwika lunguza niba ari igicupuri kirashya kama ni Mungu ariko niba ari nzima ijambo aba ari nzima ijambo ry'imana ni zahabu ijambo ry'imana ni zahabu ijambo ry'imana rirakomeye nica mu ziko kandi ntabwo ryashya imana ishimwe mu izina rya Yesu Kristo haleluya bazajya babihereza babikira watakuwa wanaipatia wenye kuhitaji ababireba furere bagira ngo furere haleluya namusimba namusimba ababireba ababireba imana ababireba haleluya ijambo nababireba abatari bagira mbere bakajya bavuga watakuwa wanasema eti kugira na nyiramu acheza pamoja na mkeno bavuga ngo ni mu rugo rw'abantu ni mu rugo rwa Samweli haleluya ibyo wanyirago hajya mu rukuruka Dawidi mnakumbuka Daudi isanduku y'Imana imaze kuza sanduku ya Bwana ikikuja abarabyi akacheza sanduku y'Imana ni habe Mungu abandi ngo haleluya abandi baranezerewa umugore ngo no abandi bazima abandi bazima hamwe hamwe n'abasifiwe hamwe n'abatamuriza imana muzima nawe ati mama ibi byose bakorera urabizi sanduku y'Imana hamwe Mungu abanyamubiri iteka ryose barwanya abanyamwuka
umwe Sasa leo nanaambiwa pale pale yo kubyara pa tumbe kuzaa ibyari birazibye abaye ikivume akakuwa naje mulando wiri kuna zichunga umusere najya mu mwuka kabisa dada kijana na kile anacheza ukavuga kuvuma na bwawe sasa naanza kusema na kile Baza chako kubiturusha. batakupiga kofi umukozi nawe ari kugicanira tumisha kiwaka ndani ya yaba sababu aguhemukiye ukamutekerezaho nabi ibyo birakureba Frère Branham ndugu Branham eti nuko ngumya kwinginga wa mugore kaendelea kusiule ngo mke niba ngo naza mu mazi atoka ndani ya maji tumbatize umugore agumya kwanga mwanaume mke agumya akaanza kwanga kukataa igihe cyarageze rero ilifika umugore uko yakambaye ubusa mke bila mara uchi narabisome muzabisoma nilisoma mtalisoma imana iramurigika Mungu imutabiri bamaze gukora umurimo kama ikatumia kazi Frère Branham aravuga ati ndugu Branham yabaye anasema kwa uriya mugore niuliona ule mke ibintu by'umwuka mambo ya kiroho umuntu waguze amaraso utanua damu nubwo yaba areshya gusa uzamugendeho buhoro kugeza umuhanuzi yavuze ngo ntuzavuge ngo wa musore mugufi ushaka kugenda ngo ari kurwate kuanguka hivi kugenda ngo ari kurwate ari kubagira alikuwa na chopi ibyo bintu ntukazabizane vitu sivilete uwo bamuguze amaraso uzavuge ngo mwene data furaha haleluya haleluya mpamvu ngiyeyo rero ariko n'abantu kumukanya cyane babwiye umugore walimwambia mwanamke nazira wa mugore we we mwanamke turaza kwakiriza umwana tutakuwa kumpokelesha mtoto umugore nawe mwanamke naye eti uheruka kungura umwana kitenge kwakiza umwana kumpokelesha mtoto utegura twakiza umwana kitenge tuenda kupokelesha mtoto kora ibyo ukora ataenda ajya guterana aenda igihe kusanyika bagezeyo wakati walifika igihe cyo kwakiriza umwana wakati wa kupokelesha mtoto abadiyakoni Mashemasi. bajya guhamagara wa mugore arahagarara we arahagarara ndugu akasimama tu ingorane ufite shida unayo zifitwe n'abandi sina wengine ikigerageza ufite gifitwe n'abandi utera kuvuga ngo naragerageza nilijaribiwa ntabwo ari wowe wa mbere haiko wewe wa kwanza maze sasa igihe cyo wakati umukozi yabaye ku shere tunaelekea kwenye mimbara umufurere yarushe ndugu alichoka abadiyakoni baraza Mashemasi anasema wewe pita hapa arabarwanya akawapiganisha apfa kujyayo akakufa kukuja ukazajya upfa kujyayo usiwe kunakufa ibyo ujyayo uko bikwiye unafika mtu akirageze rero alipofika hapo ako kanya pale pale umufurere agisenga yari ari ku shere ndugu alipoomba angali Malaika akamfiturusha. malaika akamfiatura kofi Nta n'imyaka Basi, ibiri itanu. hakuna miaka mbili yenye kupita sera baragaruka dada akaamuka bajya kubwira abapolisi wakaenda kuambia igize ikibazo polisi ramuze muhamagara na shida mkoe muzika mtu imana yanyu mwasuzuma ikabica kandi mwitegereza amaboko ujya kwihambiraga iby'imana mubigendemo buhoro niba uri gusera musere niba ukorera imana korera imana kandi wubahe abakozi bene data bakundwa igihe kirageze kugira ngo buri muntu wese amenye ko ari mu rugendo iko ndani ya wasize safari kimene data uliacha nini hanyuma elisa baadaye yatugezeho anayefikia bageze kuri yorodani alipofika ndani ya Yordani atujye kuri yorodani nenda kwenda Yordani ati turagenda tutaenda pamoja baje kubona alipofika elisa eliya afite umwitero alikuwa na joo amazi gabahinzira maji kawapa njia bageze hirya mu kwihuta alipofika kando hanyuma amagare machinga y'amagare y'amafarashi y'umuriro aza gufata eliya maze aramubwira ati akamwambia eti eliya we Elia wewe eliya we eliya batinde kweli Elia kweli amunagira wa mwitero akamtupia joo wakundi ko mwabisomye kama vile mlivisoma ataha bivuge ebyiri z'umwuka wa eliya bene data bakundwa urugendo rwa elisa yari azi yava yari azi niyagiye haleluya yatahanye ibyo yari yagambiriye yatahanye umwuka we kajya weho urava he ukajya he toka wapi nenda wapi
uravuka hehe unatoka wapi naenda wapi uravuka hehe unatoka wapi amasaha bageze kugira ngo buri muntu wese asuzume apate kuchunguza safari yake abanyabwenge watu wa elimu abanyabwenge watu wa akili bakoze urugendo rurerure safari ndefu hanyuma baadaye bageze Yerusalemu walipofika Yerusalemu baravuga bati wakasema eti ariko nta maturangira hamwezi kutuambia Yesu alizaliwa ko turi kubona neza tunaona ibyanditswe byamaze gusohora ilipasha kutimia hanyuma baadaye umwami ateranya mfalme abatambyi bakuru makuhani makuu arababwira ati akawaambia sasa ko byadukomeranye unajua kuliko shida kwetu uzi ko hari umugabo ugiye kunsimbura kuna Mungu anaomba anapata kunibadilisha hari umugabo ugiye kunsimbura kuna mtu anapata kwenda nafasi yangu none umugabo agomba sasa ule mwanaume anapata uwo mwana wavutse ule mtu alizaliwa wapi hanyuma giherana n'abanyabwenge arababwira ati mugende murebe aho yavukiye wewe muone mahali murangiza kishamaliza mu bindi rudi munaambie abanyabwenge wenye akili Frebra nama kuvuga ndugu Branham anasema bari bafite inyenyeri walikuwa na nyota ariko nyuma yaho inyenyeri baza kuyita nyuma yaho baje kuyishaka bongera kwibona aho bayiteye ahantu uzatera ijambo ahantu uzatera parole uzagaruke parole iracyakurindiriye haleluya Yesu Kristo ni inyenyeri yo mu ruturutu Yesu Kristo niwe nyenyeri yo gukiranuka nongera mabwire mutera kugira ubwoba dufite inyenyeri ntimutinye frere ntimutinye mu basere nta tuzakora mu buhimbaraga ahubwo gukora ubutumwa niba uzaguhereza izo mbaraga dufite inyenyeri yo kutugezayo izatugezayo bayibonye baranezererwa iyo nyenyeri aleluya iyo nyenyeri bayibonye barahindukira bafata inzira basanga aho umwana yavukiye bagera ku ntego abanyabwenge bari bazi iyo bava bazi n'iyo bagiye aleluya intego yabo bayigezeho baramutambiye bibiliya iti bamuha ishambi bamuha icyome kubera iki kubera ari umwami nongera mbwira bera ngo amasaha arageze umenye urugendo rwawe niba rugeze hehe kubera hari ibyo ugomba kumanza kuacha kandi ukagera ku ntego intego y'ubutumwa bwiza intego y'ubutumwa bwiza ongera dusomere abafilipi handi twasomye twumve turarangije abafilipi ibice bitatu umurongo waho reka dore no kuwa 10 kugira ngo mumenye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye no kudashishanywa no gupfa kwe wahari gere ku muzuko wawe uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganya bose ahubwo ndakurikira kugira ngo hari fate icyo Yesu yafata hari icyo Yesu yagufata hari icyatumye abandi basigarayo wewe uza kwizera iyo mesaje none barakibonye warakibonye bisabye kugira ngo ukubite intambwe ukubite urugendo ubone icya kintu baguhamagaye ari wakibona frere uracyari mu rugendo hepfo ngo bene data sinibwira ko maze kugifata ariko kimwe nibagirwa ibiri inyuma gasingira ibiri imbere Pawulo ni umugenzi ariko ibagirwa ibiri inyuma agasingira ibiri imbere bisobanurwa umufurere uzajya mu ijuru ava mu ntege nke agahabwa imbaraga ava mu bibi agahabwa ibyiza ava mu bunegurani agahabwa umunwa mwiza amasaga bagageze kugira ngo umenye kuri uru rugendo waba ukugenda ukamenya buri umukobwa uri kugenda ntiyakwambara ibigufi umusore uri kugenda ntiyasuzugura umugabo umusore uri kugenda ntiyakubita umugore aleluya abana b'Imana bari kugenda nta cyari bagira nta mijinya bagira nta mahane bagira nta wasanga bafashe mu dodo zose ibyo babisize kure n'abari kugenda bafite aho bagarukira ubwo nibwo rugendo umukobwa uri kugenda
ntabwo agerera n'umukobwa bw'iki gihe hawezi kutembea na msichana wa leo. ntabwo nyina mubwire Wala mamaka mwambie unaniuzi uradende jwambie. mbwira nyoko ngo unaniuzi Mwambie mamako na kuhusu uzapfa wewe. ntakabuzi Utakufa bila shaka. uzakukenyutse Utafika na hubundi abana b'Imana bari kugenda bafite ibyo bareka bafite n'ibyo basingira bakundwa ntuzabona ukurengarenga ukarengarenga ukabona imisozi y'ishyari iri kugenda ugusingira imisozi y'umujinya iri mu maso yawe imisozi yo kuvuga bene ko nawe uramuzi uramuzi ntabwo umuzi wewe se ntabwo akuzi Fred Branham ari kuvuga ngo byari tugafata imbunda mukamumarira amasharijere yose arangije aravuga ati byari tugafata igiti ukabaga nk'uri kubaga ihene iyo uvuze mwene so nabi umeze nk'uri kubaga ihene akaboko hariya akaguru hariya umutwe hariya bazacibwa urubanza n'abantu bishe abantu nawe uzaba urimo nongera mbwira ngo abari kugenda bafite ibyo basiga bafite n'ibyo baduha haleluya icyo kuvuga nawe wowe wamuhamagaye wamuzanye muri mesaje niwe wamuzanye kubatiza umurangire kubatiza mu izina rya Yesu ese niba ari umunyantege izo ntege nke niho zatuma ese niba adaterana ushinzwe kumusengera no kujya kumusura ntabwo ushinzwe kumuvuga haleluya imana y'ubwayo ifite lisite y'abazajyayo haleluya nta n'umwe uzabura haleluya bene data bakundwa imana yambere umugisha asanga munyamina ibyo bikora ubumwe bw'abafurere bikora ubumwe bw'abafurere bigakora ubumwe bw'abasere amen ntabwo satani yabamenekera kugeza igihe ndetse n'imesaje itubujije no kuvuga abo mwatandukanye nawe niba mwaratandukanye bitewe n'iparo wamusura wamushyira n'umusuru kubera mubikoze gutyo n'abakobwa bikubaka uzasura uwasuye baratandukanye ejo tugiye gusengera ukwacu none nawe uhuriye uri umupagani uri umupagani ntabwo uri batuza mu mwemerere basigaye iriya kureba kugira ngo ukumve sengera uvuge uzabirangiza niba hari abana b'Imana Imana ibahanze ijisho nongere mbabwire ngo mwirinde ishyari n'amahane ducirane imanza Yesu Kristo niwe uzaca imanza zazo haleluya haleluya ntabwo duterana hamwe nawe yabatubwe mu izina rya Yesu bizera yemera umuhanuzi ni kandi utabyemera ntushaka kubyange ariko itorore ntabwo wayirwanya nongera mubwire ngo nawe tudasenga hamwe nabo dushinzwe kubakura twatangijwe n'ibyanditswe tubonye bari kugoreka ibyanditswe tube tubavuyemo noneho rero ntabwo twabanga no mu mubiri turabanga no mu mubiri se niba urabanga no mu mubiri rero kugeza nta hantu urugendo rwawe rwahagaze ndabwira abagenzi Imana bari n'ishyari Imana bari n'umujinya Imana bari n'amahane turakataje dufite aho tukugana bene data bakundwa Imana ibambere umugisha mu izina rya Yesu Kristo ndangirije kuri Yakobo wafashe urugendo aragenda afata urugendo agera ahantu arasimarahiyo Imana itantabaye navuye hariya amafite amazina mabi kandi umukuru bwa mukuru wanjye naramutwaye none nahinduka yonde ihangane niho ndangirije afashe abagore arohereza afata amatungo
asigara wenyine. akabakia peke yake. Ijuru Mbingu ni iryawe, ni yako. Yerusalemu Yerusalemu ni iyawe, ni yako. ntabwo ari umwicaranye. Ijuru ni iryawe. Niyo mpamvu Ndio maana kujya gutegwa wewe n'igihe msipomo na kamata na vitu vya bure. Ndaje muswari n'iki zimutera kujya mutegwa n'igihe Msipomo na kata na karijani kapele. byaburebure. Angusha na vitu ya bure. Inageziwe Nifika kwake niliona anifurahie. ndio byakumusha Basi kweli naweza mbese nshinzwe kusekitari ndio kucheza simu zote. chakana na rakarano Penda na kukasirika. ndio sana yakureba Inakuona wasi. ingeziwe kabiri Nafika kwanza na peli yake. Nafika. wageza na gatanu Fika ile kama na tano. kadamu zahenda byinshi. Na utalipa mingi. Amen. Amina. Hanyuma rero Baadaye sasa uwo mufrere yule ndugu yisigarira wenyine akabakia peke yake. aragenda Akaenda. naye ndi kubona Yakobo Nami naona atangiye gushaka ikirere tafuta anga. yanesheje urupfu Alishinda kifo na yayiranja alipoingia nyoka mbere yo mbele kurema ya kuumba ibintu byose vyote twari turi ndani ya mafikiri yake yadutoreye tuondolea turo kutokoa mwamiru nasi asirikari mbere majeshi mbele buri munambari ndarigeze kurwana je mu rugamba ndani ya vita. ashaka ikirere yeye kurabona marayika asesekaje ntabwo marayika azamuta guhenda henda ntabwo yamutaririmbye niba utari mu mwuka ntabwo uzamenya abarozi bari muri yasa kandi abarozi ntabwo ari abarozi ntabwo ari ngombwa ngo umuntu umurozi zo kutamenya ahubwo amagambo yawe mabi n'amaburozi amagambo yawe mabi asa n'umugabo agasenyera amafaranga n'amagambo yawe urabizi warubizi uri umurozi muriraniye n'umugore we neza nta bibazo bafite ukajya uri kuvuga ngo abarozi ntibahagarara nawe uzahahagarara. Haleluya. Ndabwira bera ngo nubwo bishariye nimubyemere n'ijambo ry'Imana bikashyira kuri gahunda kubera Yesu araje. Yakobo rero amaze kubona ikirere aratangira anapiga magoti. none da Sasa baba dore mpagaze hano nasimama hapa kuko imbere yawe napiga magoti mbele ni yako. Yakobo Mimi Yakobo ubabarire samehe Yakobo bwanjye urangirire hano hapa ariko sinkurekure lakini sitakuacha sitakuacha. abantu bananiwe guhinduka Watu wanaweza kubadilika nuko barekuye segere waliacha Mungu nuko barekuye ipano waliacha nuko neno barekuye amateraniro barekuye ibyishimo byabo waliacha furaha yao barekura gukunda abafurere waliacha kupendana na babirekuye rero waliacha ubwo pale iyo bibaye kwakunda inakuwa vile yabonye amugundiye rero aliona kimushika abamukozeho atuhereye none rero ntabwo ukitwa Yakobo ahubwo witwa Isirayeli. Abarajya mu ijuru ni abahindutse amazina, abarajya mu ijuru ni abakijijwe, abarajya mu ijuru ni abahindutse. Niba waraje uri mubi bagahamya ngo wabaye mwiza, wakoze urugendo, urugendo rwawe ni ngombwa ngo rube rufite intego. Yakobo rero nanjye ndi kumubona amaze guhinduka ntacyo Isahara arwara muragenda nabonanye na marayika yego bumva iyi Imana iri mu ruhande rwawe n'abandi bawe baraza bakagukobera n'abakundana nabi bose tubona baraje reka nongere mbabwire nimuhagarara neza mugakiranuka yahateranira iriya n'iriya n'iriya hamwe bazakubona habaho ariko ibyaha ntibigwira hano bose bazigendera. Nongere mbabwire ngo gukiranuka nsubiramo gusumba kuririmba. Reka nongere nsubiramo gukiranuka gisumba kubwiriza. Reka nongere nsubiramo gukiranuka kiruta kuririmba cyane. Haleluya. Bazaza kugira ngo rya jambo risohore ngo nari umusore
ndashaje nabona umukiranutsi haleluya imana ibankomereze imana yohereza imbaraga mu izina rya Yesu Yakobo rero yarazi yapfa yarazi yiyajya iyajya ahamenya ntabwo yarohereje abagore bohereza amatungo hanyuma asigaye wenyine ari kubonana na marayika bene data bakunda urugendo rurakaze bisabye ngo buri muntu wese yibonanire n'Imana utera kugendera mu gikundi Yesu araje amasaha ageze nawe ugerageze urusohoka imisozi ya misozi wasize ntuyibona imbere yawe kwayibona imbere yawe urugendo rwarahagaze uracyatukana uracyaresha uracyasambana uracyasinda ya misozi byari biri kuza bigusatira mwebene da Biblia namara kuvuga usere kuba kama Pilato wabaye hagati y'urupfu n'ubugingo none sasa yuwapi Bo yari afite uburenganzira bwo kumurekura ariko tena ntiyamurekura nikuma namurekura yari kotena ninakuwa kundi kumufiraba afashe icupa muri baba ni mesaje sabara yicu yuizera icyo bicupa watahiye haleluya bisabye kugira ngo tubabwize naho babasiga amavuta bakabemeza ko muri kibiri bamwe bazagenda basigaye bisabye ngo imesaje twizeye ikintu kurahagaragara ikintu kurahagaragara abazaho naba abazasigara naba abanyamuka naba abanyamubiri naba shalom